Nitwa Odette Uwamariya ndi umudepite aba ndi umwe mu badepite baje kwifatanya n'abaturage baturutse mu nteko ishinga amategeko kwifatanya n'abaturage kuri uyu munsi mpuzamahanga w'umugore. Murakoze cyane Uwamariya Odette. Turabizi neza ko umugore ari umuntu ukomeye kandi ari umuntu wo kwizerwa cyane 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 nkatwe babagabo tuzi neza ko umugore ari umuntu ufite agaciro mu rugo. Ni buhe butumwa mwagenera abatabashije kugera hangaha kugira ngo nabo bashe kumva uko byari bimeze? Mubivuze neza, umugore ni umuntu wo kubahwa, umugore ni mama, umugore ni mushiki wacu, umugore ni umwana wacu, umugore niyo mpamvu n'igihugu cyacu cyamuhaye agaciro. Aho ubuyobozi bw'igihugu cyacu nyakubahwa Perezida wa Repubulika yabonye ko abantu bagize icyiciro cy'abagore basaga 62% % by'abanyarwanda bose kitasigara inyuma, umugore asubizwa agaciro. Uyu munsi rero wari umunsi wo kwizihiza uyu munsi mpuzamahanga wahariwe umugore ku nshuro ya 47. Ni umunsi twishimira nk'abagore ariko n'abanyarwanda muri rusange, aho dusubiza amaso inyuma tukishimira byinshi umugore yagizemo uruhare mu iterambere ry'igihugu cyacu. Kuva aho yaherewe ijambo n'agaciro, uyu munsi umugore afata igihugu imbere. Abagore rero baje hano mwabibonye ukuntu bishimye n'abagabo, abaturage muri rusange, ariko n'abatageze hano bawizihirije aho bari. Ni igihe cyo kugira ngo twishimire uruhare rwo gufatanya mu buringanire n'ubwuzuzanye, tugateza imbere imiryango yacu, tukagira umuryango mwiza utekanye kandi ushoboye, tugafatanya twese kugira ngo igihugu cyacu kirusheho gutera imbere. Turabashimiye rero Uwamariya Odette, murakoze cyane, Imana ibahe umugisha. Murakoze namwe, bagirire neza.